bonsoir selon l'occasion yateraganye naho uherereye abari mu Rwanda abari muri America abari mu Burayi abari mu France mu bihugu bitandukanye mwese turabasuhuje niyo mpamvu mwe nyine ngo bonjour bonsoir selon l'occasion abahungu abakobwa abagabo abagore abana abasaza abakecuru mwese mumererwe neza cyane aho muherereye nayibonye ko noneje ndi maîtresse Je dis maîtresse, vous m'ouïdiez quoi et là, comme ça, ma maman, même l'étudiant, vous avez tout gâteau à Kanya gâteau, ni Miss Pamela. Miss Pamela, avant de vivre, vous avez vu que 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 murashaka no kumuca intege kandi agiye guhaguruka mu Rwanda agiye kujya kuruhagararira birabe ntagaribyo njye ntabwo nkunda karengane iyo kava kakagera ahantu hose waba ugakore n'uwaba ugakore wese dushobora kugirana ishuri ukagira ngo njye nahari ikintu dupfa ariko nta kintu dupfa rero abantu bafite ikibazo cy'imivugire y'ururimi nka Vanessa ntimujye kure baba bavuga nka Vanessa baba bavuga nka Pamela sorry ntagari Vanessa baba bavuga nka Pamela abantu banabavuga nk'abandi nyine turagenda tubireba ntimujye kure giye kubahereza ku isomo ryo kuvuga rya icyo ni kimwe ikindi turi busabizaho n'umugabo witwa Descartes ndagushimiye cyane mukanye ndakuvugaho ntujye kure nawe uze kureba icyo ngutekereza icyakora reka ngusobanure nubwo yakiri kare utazenda kugira ngo hari ibintu bibi merci beaucoup duherero kuri Pamela. Pamela afite ikibazo cy'ururimi avuga ngo jiga iriya jiga uramutse ushatsemo kuyandika wakwandika gutya ugashyiraho gutya ubwo ukaba wanditse iriya rya kurya arabavuga kurya hari n'abavuga ku kurya ukumva harimo arazamo arabavuga kujya akazamo janone kujya ziga abo ni bamwe hari n'abavuga kujya bitewe hakaba n'abavuga kujya ukumva ni gutya kujya ukumva ni dia hari n'abavuga kujya ukumva noneho azanye ra az kujya ukumva ni gutya mu byukuri kwibasira umuntu ukurikije ibintu avuga n'ukuntu avuga njye mbyita amakosa kuko mu by'ukuri n'ukuntu twandika ikinyarwanda ntabwo ari cyo tuvuga ibyo twandika ntabwo ari byo tuvuga mu by'ukuri twandika riya twandika gutya twandika riya twakagombye kuba tuvuga ngo kuriya njye niko mbibona ariko ni ukuvuga ngo kujya none harazamo n'iyi ngiyi ya gutya kudiga kudiga kandi hari ababivuga nabo hakaza n'abavuga kujya ngo nabo baba bameze gutya na ja kujya bitewe ntabwo ibi ngibi twakagombye kubipfa ngo dukore utuntu two kwirirwa twimiriya umwana tumucisha bugufi kubera ibyo avuga bitewe n'aho yakuriye bitewe se n'aho yamureze bitewe n'ukuntu ururimi rwe rumeze ni akantu gatoya cyane mu by'ukuri ariko ushobora gukora ugira ngo ukoreze ibintu byiza bikarangira urimo gutuma umuntu yumva aciye bugufi cyangwa se bo kurande rumubona ntacyo bimutwaye ariko hari abo bigitwaye bafite ikibazo nka kiriya rero kugira ngo iryaye ye kuzajya ikunanira igihe utangiye kuvuga jya ukaraga ururimi mu kanwa gutya uvuge rijya kurijya kurijya
kurya kurya eh kuryama ku ryama sibyo wandike usome nkaho uvuge nkaho usomye iyi nyinyi ubwo niyo iza kumvikana rya rya nibyo rya ahangaha bizajya bikorohera kugira ngo nuvuga uvuge gucko gucko ariko hari nibyo ntabashe kwandika gucko ta ndi muntu uyivuga n'imbere hari umunyamakuru wajyaga gukora kuri radiyo imwe ntibuka hakaba n'umuhungu nawe uriya bita ngo ni mitango iki dushima Imana Emmanuel Jackson wo mu Rwanda nawe arayivuga gucko gucko wagira ngo avuze gutya wagira ngo avuze gucko cyangwa gucko ibintu bijya kumera nk'ibyo ngibyo ngo nyine ni ta gucko gucko harazamo na wa ni ukuvuga ngo ibi bintu ntabwo twakagombye kubitindaho ngo twibaze ngo ese kubera icyo umuntu avuga gucko kuki umuntu avuga gucko kuki umuntu avuga uburyo kuki umuntu avuga kurya kuki umuntu avuga kudya kuki umuntu avuga kudga kudga yes nuko nkuko byumva nyine cyangwa ngo nuko wumvise icyo yavuze ariko guhita utangira ukabidramatiza ntabwo tuba turimo kubana ntabwo tuba turimo kubana turimo turagenda dukabiriza ibintu bitari ngombwa ariko abantu bafite iki kibazo biroroshye kugira ngo uzajye ubasha kukinyuramo sorry kugira ngo uzajye ubasha kukicishamo bitakuruhije ujye wumvara hanyuma use nk'ucishamo ja na ya ubwo ni rya ni ukuvuga ngo ni ukurya ni ibiryo si byo rya ryo iyi ni ja uburyo gutyo gutyo noneho harazamo cya gutyo sorry gutyo gutya ariko iyo umuntu yandi niba dusomye gutya niba twanditse nako mu kinyarwanda tukandika ta na ya akaba aricyo gihekane twita tya mu by'ukuri iyi ngiyi ni tya ni ukuvuga ngo ibyo tuvuga nta n'ubwo ari ibyo twandika tubaye twandika ibyo tuvuga twakabaye twandika ngo ta ra si byo gutya gutya tukagira gutya tugashyiramo ca tugashyiramo na ya ariko ntabwo ariko twandika twandika ta na ya tugasoma gutya cyangwa abandi bakavuga gutya abandi bakavuga gutya abandi bakavuga gutya urumva uwo nguwo uvuga ngo gutya n'uwo uvuga ngo gutya nta hantu batandukaniye mu by'ukuri none se ubu ngubu tujya duhura n'umuntu ufite ijisho rimwe cyangwa w'impumyi wa umuntu wa ubana n'ubumuga bwo kutabona tukamuseka cyangwa duhura n'umuntu ufite ucumbagira tukamuseka niba dukundana niba twumva ko dushyize hamwe niba twumva ko turi abavandimwe nk'abanyarwanda ntabwo twakagombye guseka umuntu kubera ko yagize imivugire wenda twumva ko asa nkaho hari utuntu twinshi ntabwo abantu bose ariko ari intyoza mu bijyanye n'imivugire ntabwo abantu bose ariko bashobora kuba intyoza mu kubaheruka cyangwa se ngo donc ibintu byose biri perfect kuri wowe utari muremure cyane ni mugufi cyane utari mugufi cyane ni igikara cyane utari igikara cyane ni inzobe cyane udafite amaso manini afite mato cyane abandi intoki ngufiya intoki ndende cyane donc ntabwo ushobora kuba uri umuziranenge perfect ijana ku ijana rero enda ngarutse gatoya ku bantu bashaka gukira akano kantu kumenya ukuntu bazajya bakajyana
Juvuga rya nkaho harimo ja hagati na ya wumvemo ra ja ra ja ya ariko urumva ntago ra ja ya uzabisoma ahubwo uzasoma rya sibyo uzasoma rya ube uvuze nkuko babishaka da uvuge nkuko tugushima tugushimagize tuvuge tuti avuga neza avuga ra ra ja avuga rya niza nyuguti nyine ubutari prononce ariko wazihuza zikabyara nyine icyo gihekane nkuko uyuvuze kunywa harimo na ya wa ariko ntabwo kunywa cyangwa se kunywa ni ikibazo twirwa dupfa gusa iyo umuntu avuze ngo nanyweye undi akavuga ngo nanyoye bose se ntitubumva umwe akavuga ngo kunywa turamwumva undi akavuga ngo kunywa turamwumva nta mpamvu rero kuzajya nitwirirwa tudukabyakabye ibintu ni ra na ja na ya kurya nibyo tuvuga ariko si byo twandika twandika raya tugasoma kurya ra ya tukasoma kurya nyine ariko uramutse ubihaye undi muntu utari umunyarwanda yasoma kuriya yasoma gutya gutya ariko gutya ntabwo tuvuga gutya tuvuga gutya tuvuga gutya iyo uvuze gutya haba hajemo ta ra sha na ya ukabuvuze gutya ukabuvuze gutya gutya rero sinzi niba numvamo na ta sinzi niba ndi kuyumvamo nawo ndi kumvamo cya nyine ra cha ya gutya ubwo rero umuntu uvuga ngo gutyo umuntu uvuga ngo kutyo umuntu uvuga ngo bujya ngo ngwinjika ngwinjika niko avuga nubasha kumufasha akabasha kubona ubufasha bumufasha kubasha kubyumva nyine cyangwa se no guhindura urwo rurimi akabasha kurukaraga neza mu kanwa akavuga rya nkuko ubyumva byaba byiza ariko nkweretse ko nawe ubwawe ibyo uvuga ntabwo aribyo byanditse niba ushaka kuvuga ibyanditse ntukajye uvuga rya ujye uvuga rya uvuge ngo kuriya uvuge ngo kungoko uvuge ngo gutya sinzi ntabwo mbizi ubwo nyine ni uko nguko nari nababwiye ko nza kuvuga kuri dekati buriya arantangaza ni dekati ariko dekati mpamvu arantangaza uzi iyo ari yo ubundi tumenyereye abantu nka ba nasiri abantu nka ba axel abandi ni bande na rugimba na se urutamu n'abakibirimo ubwo mwahumvishije aho ndimo kuganisha ba nima bakavuga igitego cya mbere arawutera ujyanye arawugaruye gutya atera kwanza njye sinzi ko nanabishobora kwa ni mu mupira nisunguka ko agiye muri koroneri arawumanuye arawuzamuye arawukatanye awujyanye piriya awuzamuye haruguru noneho dekati warakuzira akakugera kuri ba isimbi noreri abandi yajya bahimba amazina ba gatarina bamwe yabise ba gatarina abandi yabise ba nyina w'abana biga kuri wowe kabisa umva ntabwo nabona uko mbivuga yahimbye umwuga aranyima agahita akuzanira isimbi noreri ukuntu yakase agahita ashyiraho amafoto akashyiraho n'amashusho ariko umwana w'umukobwa arabirika dore ko ati igibuno zamuka n'ivarisi kata n'iyindi isa n'umusego ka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 k
yani mana no kwaje ari mana ni South Africa agiye kufata transit Dubai abandi bogeza bogeza foto the cat anima game iya game the cat anima bura twaye dije sha anima Il y a un peu de temps. Wasake, South Africa, Dubai, Cassava, Dubai. Il parle mon français. Ara mukatanye, ara mujanye, mukachino, hinje mugundi, mimi miraji, tararara. Lidvine. Umva, ura, muzamureke, ni muzajya mukina izanyu, muzikina mujya muri mwenyine, the cat has a tuzani. The cat wahari. Eh, bana shaka bise. On va aller au tour de la ville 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 Gutegereza igihe nzabonera kamera gutegereza igihe nshobora kubonera umuntu wo kweditinga numvise bidakunda kandi ngomba kugira ikintu mvuga kuri iri yagigana gana niyo na deka turimo kugenda abanima abanime abahereze abahe cyubaha ngo rero njyewe turi kumwe nitubona iyi ngiyi irimo kugenda izamo neza tuzakomeza tujye twikoresheza telefone ubundi se n'ibiki gusa amakuru nabaha Je suis un peu plus grand. Nimo gupanga ukuntu twafata ingara creative arts kuko page yo irahari hari nabantu batangiye kugenda badusaba kuyijyamo tukabashyira muri group imwe noneho tugafatira imigambi hamwe kuburyo tugiye gukora ikintu gisa nkaho cyagutse ubushize nababwiraga ko mandi mugahinda kubera abantu baza kunsaba ubufasha simbubone ariko ndatekereza ko ibyaba byiza cyane ahubwo ari uko twakora ikintu gituma kibyara inyungu noneho abo dushaka gufasha tukabafasha dukuye muri icyo ngicyo kuko nago mbizi nago nzi neza ubwo ni ukuvuga ngo tuzakorana inama nitumara gupanga neza iyo WhatsApp group tuzakorana inama tubipange neza tubishyiremo donc sympathie icyemezo njyenyine njye ku bwanjye numvaga n'uwangeraho aka kanya nakabaye ingira icyo mufashisha kuko mu by'ukuri birakomeye birakaze ariko nanone ku rundi ruhande aho kugira ngo umenyereze abantu gufashisha umuntu gutya umuha ku rundi ruhande numvaga hakorwa ikintu gituma ubwo bufasha atagenda ngo afate bwa bufasha yirwaneho wenda umunsi umwe ibiri ejo akenere kugaruka muri bya bindi nita ngo cyangwa se wenda binavugwa ngo aho kwiha umuntu ifi yo kurya wamwigisha kuyiroba nubwo buryo ndi kubitekerezamo nkatekereza nkavuga ngo ari umuntu ushoboye kuba yagira ikintu akora twamufasha iki hari nk'umuntu uzakavuga ngo ibihumbi ijana ngo ntabwo ngo yumve umushinga abikoramo nyamara ariko buriya reka mbabwire usibye n'ibihumbi ijana buriya na mirongo itatu hari ikintu wayakoza bitewe n'icyo ushaka gukora bitewe n'aho ushaka gukorera
ntabwo amahirwe yo gukira mu Rwanda ari hejuru cyane ngo umuntu akumvishe ko kugira ngo utangire icyo ari cyo cyose ugomba gutangirira ku mamiliyoni oya ntekereza yuko hari igishoboka bitewe nawe n'ukuntu wabyitwayemo ukongeraho kwizirika umukanda ukongeraho kuzigama ukongeraho gukorera nyine mu mucyo ni ukuvuga rero ngo wenda icyo nababwira hangaha nuko umuterankunga wa mbere yabonetse yatwemera amahera agera mu 150 ntabwo ndayamenya neza kuko ubwo araza kumbwira hanyuma abandi namwe ubwo uzabishobozwa ntabwo ari agahato uzabishobozwa azadufasha kugira ikintu twakora kizamura Ingara Creative Arts kanda subscribe kuri yo video niba wayikunze kandi ukaba wumva wishimiye kuzakomeza kubona n'izindi ziri zizagenda zikugeraho kanda subscribe hanyuma tuzajye dukomeza tugenda tubana nubishobora ukore share hanyuma ukandeho like unadusigira igitekerezo video wayibonye ute ese twongere miki tuvane miki ese tugabanye miki ese donc uko ubibona niko ugenda udutera inkunga rwose ibitekerezo byanyu turabyakira byaba ari ibidushima byaba ari bitunenga ibitwankuraje ngo nimukomereze aho ibitubwira ngo nimubireke mucike intege nabyo turabyakira burya tuba dufite aho turi buze kubividurira nimugoroba icyo nzi icyo cyo nakubwira cyo nuko ikintu cya mbere kwigirira icyizere no kwiyubahisha birumvikana utanzabibaganirizaho nabyo uburyo umuntu ashobora kwiyubahisha uburyo ushobora kwigirira icyizere uburyo wovakaminga vakam ikinyarwanda rero ni iki uburyo ubasha kurenga ingorane cyangwa se kurenga inzitizi bivuye mu gifaransa igifaransa nacyo narakibagiwe mbwira mu gifaransa overcome sinzi nabyo mu gifaransa nuba bitaza ariko nyine ubwo babyumvise uburyo urenga inzitizi cyangwa se uburyo uba hari imbogamizi ariko izo mbogamizi ntizikubuze gutera imbere uko byagenda kose yanditswe mu kwiza Jerry iki ngiki cyari ikiganiro gitoya tugiranye kugira ngo twiganirire reka tuzongere gutaha.